subscribe kuri Nyayo TV show uyu munsi rero ni wa muhungu wanyu wagarute gatumaze iminsi twarabuze cyane ariko uyu munsi twanyugaruka kwa turi mu mishinga myinshi cyane no kubategurira inkuru zirambuye kandi inkuru ziboneye uyu munsi rero tugiye kuganira kuri Pastor Mutesi abenshi bagiye bamenya Pastor Mutesi madini agiye atandukanye cyangwa se mu biganiro bivuga Imana cyangwa se mu kwigisha ijambo ry'Imana mu buryo bugiye butandukanye mu minsi yashize rero mbere y'imyaka nk'ibiri gatoya ishize yari yarashakanye n'umugabo wari kumva kuririmba muri korali hariya korali ya korali ya Hosiana mu minsi yashize rero byaje kuba ngombwa ko ajya muri Amerika ariko mbere yuko ajya muri Amerika bari barabanje barakunda naho gatoya mu gihe gito ageze muri Amerika aza kugaruka bajya mu rukundo bavuye mu rukundo bajya mu bintu byo gusaba no gukwa banakora ubukwe bw'umurenge ariko ntibakora ubukwe bw'idini umugabo rero yaje gusubira mu gihugu cya Amerika hariya muri leta ya Texas mu minsi yashize rero akajya aganira n'umugore bisa nk'uko muzi umugabo n'umugore baganira ariko biza kuba ngombwa rero ko umugabo aza kurwara ho gatoya ariko ararwara ntiyabasha kubwira umugore icyatumye arwara ku buryo naho umugore yamwandikiraga ariko umugore ntamusubiza ku munsi mukuru wa Saint Valentin nibwo umugabo yandikiye umugore we aramubwiye amubwira imitoma nyine aramubwira ati nezwa nuko ngufite nezwa ko uri umumama w'abana banjye b'ejo hazaza ibintu byinshi nyine murabizi abantu bakundanye ariko rero burya Imana abantu babaganira ibyabo ariko batazi iby'Imana uko Imana wenda ibategura cyangwa se uko Imana izabigenza nuko rero umunsi w'ejo rero nibwo twaje kubona tubona inkuru mbi inkuru y'agahinda inkuru y'akababaro inkuru utabasha gusobanura kuko uriya mugabo ntabwo yigeze arwara ntabwo yigeze byibuze ngo atakwe umutwe cyangwa se arware mu nda twagiye kumva twumva ngo umugabo wa Pastor Mutesi yitabye Imana mu by'ukuri rero ni inkuru yababaje abantu benshi cyane batari bakeya cyane mu mujyi wa Kigali Pastor Mutesi yaramenyekanye muri Tanzania muri Kenya Pastor Mutesi arazwi kugeza n'ubwo mu minsi yashize Pastor Mutesi amaze nk'imyaka hafi itatu gutyo yivuza ko yakoze impanuka mu minsi yashize bwo yagiye kwivuriza hariya muri Kenya agiye kwivuriza muri Kenya basanze hari inyama yo mu nda yangiritse kandi iyo nyama yabyimbye bamubwira yuko umuhinde ari kumuvura amubwira yuko ashobora kuzicara anytime akaba yapfa cyangwa se iyo nyama yaturika mu nda igateza ikibazo mu nda mu by'ukuri rero ngo bamuciye bamubwiye yuko ashobora kuzabona miliyoni zirindwi urumva ibintu bitoroshye kuba wavuga umugabo udafite n'ubwo bushobozi bwo kuba wakwivuza urumva ni ikigeragezo cyangwa se ibibazo bikomeye cyane kuri Pastor Mutesi ngira ngo rero mboneraho no kubwira abantu muri rusange abakunzi ba Pastor Mutesi nanjye ndimo yuko twagakwiye gufasha Mutesi tukamuha uruhande hanyuma akabona ko ari mu muryango mugari cyangwa se tumufitiye urukundo kuko igihe agezemo ubu ngubu ni igihe akeneye abantu ko bamuha uruhande ni igihe akeneye ko abantu bamwegera bakamwereka urukundo rwa nyarwo rutari rwa bandi rwa rundi dusanzwe tuzi mu by'ukuri rero ubwo umugabo yaguye hariya muri Texas ariko barateganya yuko kampani yakoragamo bavuga yuko bashobora kumushyingura ariko nubwo bamushyingura urumva umudamu azakenera ibintu byarira abana cyangwa se no kuba yakwivuza ibintu nk'ibyo urumva rero Pastor Mutesi yabajije kampani umugabo yakoreraga amubwira yuko ibyo ngibyo babikora ariko byemeza kumushyingura ko bizatwara ibihumbi mirongo ine by'idolari ariko bamubwira yuko na make yarengaho babasha kuyishyura ariko nubwo babasha kuyishyura burya nk'umuntu nyine nk'umuntu wabuze umuntu akeneye support akeneye support ku banyarwanda akeneye support ku banyamahanga wakundaga ba Pastor Mutesi mbega akeneye ko tumuha uruhande tukamwereka urukundo mu by'ukuri rero nagira ngo mbabwire mube hafi dufashe Pastor Mutesi tumuha uruhande abamwegereye bamusure natwe tutamwegereye tuzarushaho kumuhamagara cyangwa se tumusure mu bundi buryo ku buryo ko atazabona ko ari we cyangwa se adafite umuryango murakoze cyane rero ndabakunda ciao ciao.